byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Kukinze hakiri kare byese sheri Batamu. Ko narinje ngo tuvugane ikintu gikomeye cyane kigomba guhinduka kuri gahunda y'ubukwe bwacu. Uje hano gukora icyo mbabari ukagenda ku buryarya cyangwa ubuhemu bw'abasore menshi maze kumuhaga Shema. Nanjye ndi muri abo se sheri. Ikinshimishije nuko Imana nyeretse ko nawe udatandukanye n'abandi nzi ntaritwa umugore wawe Shema. Ye? Nari kuzababara bisumbijeho niswe mukeba amanyobwa nagombye kubaha nk'amaboko cyangwa mama na masenge. Genda singine mva imbere wegumya kumbabariza umutima Shema. Ndakwinginze sinshaka kugumya kukubona. Basi mbabaye ufungure dusubire mu nzu tuvugiremo ibyacu twe kuya rubanda Batamuri. Nibura wemere ko nkubwira icyangenzaga. Ntabyo nshaka kumva ibyo nabonye birahagije Shema. Mbabara urugende rero usange manyobwa mwishimane nanjye ndeke kuko maze kubona ko naremewe kuruza. Ndagusaba kumbabaye ukabanza ukanyumva Batamuri. Ugakingura basi tukabivugira mu nzu hatugumye kwiha amashunga ya rubanda. Ngayinjira tuvugane bwa nyuma ariko kuko numva nta yandi mahurura yanjye na rwose Batamuriza nshuti yanjye kandi ntazigera ngira uwo nyisumbya cyangwa nyirishyize. Vuga ikikugenza yewe ugende amagambo nk'ayo yamareshya mugeni iyo namaze kuyahaga Shema. Nabwirwa n'iki se ko manyabwa n'abandi ntaramenya butababwira nk'ayo cyangwa rutayo kayi. Sikiyo rwose nje kugusaba ngo mbabere twihutishe umunsi w'ubukwe bwacu kuko nari naraye ndose inzozi mbi. Ndore ndanazikabije. Uva mbese uburyarya bwuzuye amariganya. Wavuze ko wari uje gutanguranwa ngo ntasamenye ibyawe utarambindikiranya ngo nitwe umugore wawe. Ariko Mana, ubwo ko ni n'umuntu akwiye kwiringira. Nizera ko ibyo nshaka kukubwira ari ukuri Batamuri. Oya sinshobora kukwizera kuko nta rundi nzongera kwizera Shema. Mene nkamwe muhisha ubugome bwanyu murutwa n'abakananga babyerekana umuntu akamenya ko agomba kubitwaraho. Nubwo kukwikuramo nzi ko bizangora ariko ugenda amahoro uzamare neza n'uwo wagenewe. Ariko mbabari ukabanza ukanyumva ko ibyago byambayeho nawe bishobora kukubaho Batamuri. Ibyago byo kwifotoranya n'umuntu mumeze nka biriya nabonye surumva byaba ibyago bite koko Shema. Waranyeruye urahagwa. Nibura mbabarira nkubwire uko byangendekeye. Dutandukane ubyumvise no gutambabarira ariko ugenda ubizi. Ariko surashaka kumbwira iki kiruta ibyo nabonye ubwanjye n'amaso yanjye. Kumana ya. Niba ari ibyago byakugwiririye kuki utigeze ubimbwira mbere y'uko mbimenya none n'ubu ukaba wumva wari uje kumbindikiranya ngo mfatirane nari nabimenye. Urumva watuje neza dushobora kuganira noneho Batamuri? Ndumva ashobora kwiyumaganya tukavugana mukahe. Dore igihe naririye kirangwa n'amarira amaze kunshiramo. Banza umbwire ikintu naguha cyo kunywa no kurya kuko bigaragara ko ushonje. Kandi nkurikije n'amarira warize ugomba kuba wabonaniwe cyane ufite n'inyota. Kunanirwa ko ndananiwe ariko ibyo kunywa no kurya byo ntabyo ntekereza. Ndeka niranguza akababaro ntewe na Shema nari nararangurije mu rukundo rwanjye. Ubundi ninshaka nipfire kuko maze kubona ko nta kindi imbere ye uretse umuruho. Oya wikwiheba kugera kuri siko gupfa Batamuri. Rwose ndakubwiza ukuri ko ibihe urimo atari yo maherezo y'ubuzima bwawe. Kuko bishobora no kuba inzira ikuganisha aheza. Ntuzi ko bavuga ko imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Ariko se koko buriya wowe watekerezaga ko Shema ari we wangenza kuriya mukahe? Akajya kumarika amatinde manyobwa we ndayishaje kuko. Harya ubundi ngo y'amafoto warayiboneye neza? Narayiboneye sibyo nabwiwe rwose. Sha mukahe. Nawe ubonye amafoto wasinuka abasore b'ubu n'impamo pe. None se wabajije Shema kubwira iki? Ntacyo nigeze mubaza kuko nta nicyo nigeze nshaka kumenya. Ibyo nari nabonye byari bihagije.
nibyo yashatse kumbwira muri iki gitondo nanze kumutega amatwi. Inkokora yo gusegura umusaya amanyobwa yaseguyira agacika rwose. Batamuriza rero mbabarire nkubwiza ukuri nk'umuntu w'inshuti. Ku giti cyanjye ndumva nawe warahemutse kuko wanze gutega Shema amatwi. Utaretse ngo nibura ubanze wumve icyo akubwira. Ibyo ari byo byose, Shema si umwana cyangwa ngo amanyobwa be amurusha imbaraga ku buryo yaba yaramufashe ku ngufu mu kahe. Sinumva rero ukuntu yazaga andyarya ngo turi muri gahunda zo kurushinga akanca inyuma akajya no gusomagurana n'indaya. Unyumve neza Batamuriza nshuti yanjye. Shema si mushimira ibyo yakoze kuko niba koko kubivuga ariko byagenze guhemuka ko yarahemutse. Cyane. Ariko wagombye kubanza kumutega amatwi ukumva ibyo akubwira. Ukabona gufata icyemezo umaze kumva icyo umutima namukubwira. Umutima namunyereka ubuhemu bwa Shema kurusha kumbwira kumutega amatwi. Kubera iyo mpamvu rero nahisemo kutazongera gukunda aho kuzongera gukunda intati. Nyamara buriya wemeye ko akubwira impamvu hari ubwo wasanga zumvikana ukagerageza no kumubabarira. Kuko utagomba no kumva Shema nk'umumarayika. Ni umuntu ushobora gukosa nk'uko nawe wakosa. Aho nyine yazabisubira ukabona ku. Sinshobora kubabarira Shema mukahe. Nahitamo kubabarira Kananga wanteruye abitewe n'uko ankunda n'ubwo njye ntamukundaga. Kuruta uko nababarira Shema umbeshya ko ankunda yifitiye abansumbye. Niba afite umutima ushaka gusaba imbabazi ni uko yicuza ikosa yagukoreye bimusubiza inyuma. Nk'uko nawe wamubwiye ko wavuye kwa Kananga ntacyo agukozeho akabyemera. Nawe mugirira icyizere ubanze umwumve umenye icyabimuteye. Hanyuma se saro yawe ntigikora ko maze iminsi nza kukureba nkasanga hafunze Batamuri. Negashaho burya ngo hakoroguwe neza Yuriya. Maze iminsi mfite ibibazo ku buryo numva nta n'icyo nkorera kuko ubuzima ari bugufi. Yo nawe se kandi kereho rwose nsigaye numva nakwiriye no kuba kuri iyi si ya Rurema pe. Wesha ihangane ngira ngo ibyawe byo ntabwo bikomeye nk'ibyanjye. Umva shaho ngo uranyigambaho Batamuri. Bidakomera nk'ibyawe se ko nibira wowe ufite Shema mugira mutya mukaganira akaguhoza cye urumva mpozwa nande. Ngicyo rero ikimbabaje gisumba ibyo wibwira Yuriya. Nuko Shema uvuga wagombaga kumpaza ari wonte akagahinda undorana kagiye kunta kugasikaye hande. Ye ko byagenze bitese kandi noneho ko nabonaga musobetse ubumwe butacibwamo n'uwo ari we wese uretse urupfu. Ibyo bikwereke ko burya kwiringira umuntu ntacyo bimaze. Ubwo uziko Shema yahoraga mbeshya ngo arankunda kandi ambeshya yarabaye ihabara rya cya gikecuru cy'ibihanga gituye ka bugufi ngo ni manyobwa. Nabonye amafoto yabo ndaca. Ariko se nibyo koko cyewe ibyayo mafoto narabyumvishije ngira ngo ni ukubeshya none nawe byakugezeho. Nibyo kuri nanjye ndabihamya kuko ayo mafoto nayiboneye Yuriya. Ngaho nawe tekereza amaze umbwire niba koko kuba naramurakariye naramurenganije. Urumva atarampemukiye koko. Niba koko ayo mafoto warayiboneye ugomba gutinyuka Shema ukamubaza icyabimuteye aho guhita umurakarira utanamubwiye impamvu. Ndinamimubwira se we ayobewe ibyo yakoze. Sinshobora kumubabarira nta nubwo nshaka kongera kuvugana nawe. Ibyo ari byo byose umenye ko kwivumbura havutse ibibazo atari wo muti Batamuri. Yego ni byiza kubyagira abantu ngo bakugire inama kuko ngo umuryango utazimuye urazima. Ariko nawe shyira mu gaciro wumve ko nta n'inka Shema yaciye amabere. Ngo urashaka kuvuga iki Yuri? Nyabusa Batamuri, uzi ukuntu nari narifashe nkanga kuryamana na Martine. Uzi ko yarayankubiranya nsanze mu buriri nirwariye agahinda. Ntuzeke ariko. Museke iki se wakoze kidasanzwe Yuriya. Yego kurwanira gutsinda nibyo biranga intwari ariko no kuganza ukagwa mu mutego ntibavuga ko baye ikivume. Sha yanshutse ngo nitubikora ntabwo nzongera kugira ishavu ku mutima. None ndumva nasebeye ubusa ahubwo intimbarushijeho kwiyongera. Niba wacitswe ubabarira ufata umugambi wo kutazasubira Yuriya. Maritine yagushukaga agamije inyungu ze gusa naho kugushora mu busambanyi si wa muti wo guteye intimba. Ubu se shaho mbigenze ni Batamuri. Musekeweya! Amahoro nategereye gaterwa kakaba
guhagarirwa n'abashize hamwe akeye.